uyu munsi noneho nje kukumara amatsiko kuri vitamine B12. Bashobora kuba nawe barakubwiye ko vitamine B12 umukobwa cyangwa se umugore ayikura mu masohoro nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina, bityo akagira amabuno. You know, hari n'abavuga bati ikizakubwira umukobwa usambana cyane aba afite amabuno manini kubera vitamine B12 akura mu masohoro. No, come on, ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Ntabwo iyo umuntu akoze imibonano mpuzabitsina umugore akura vitamine B12 mu masohoro. Nk'uko nabivuze muri video ibanza, amasohoro iyo amaze kugera mu myanya myibarukiro y'umugore, ubundi akamaro kayo nako kubera nk'ikiyaga intangangabo, kugira ngo intangangabo zogemo hanyuma zibashe kugera aho zigomba kujya. Ni ukuvuga ngo intangangabo zoga mu masohoro kuva zikiri mu myanya myibarukiro y'umugabo mu gihe ari gusohora, hanyuma zigeze mu myanya myibarukiro y'umugore zigakomeza koga mu masohoro, zamara kurenga kumura noneho zikagera mu mworohera wo mu mura mu nda ibyara, akaba ariho noneho zikomeza kugendera ahantu batubwira ko ziba zimeze nk'iziri mu ishyamba ry'inzitane kubera utwoya duhari, ariko haba hiteguye ku buryo n'ubundi zibasha kuhanyura, ariko ngo zihapfira ari nyinshi cyane. Ziba zimeze nk'ingabo zinjiye mu ishyamba ry'inzitane kurwaniramo, zikirukanka zoga kugeza igihe zigereye ku ntangangore iyo yarekuwe, hanyuma imwe muri zo gusa izabasha kugera ku ntangangore mbere kandi ikagera ahariho ahantu ishobora kwinjirira bikemera. Izinjira ifatanya n'intangangore, noneho intangangore ihita izana agahu kifunga gatuma nta yindi ntangangabo n'imwe yongera kwinjiramo. Izindi zose intangangabo n'amasohoro, ubundi amasohoro abagore bazabibona hari igihe agaruka nyuma yo gukora imibonano, nuko akazi kayo kaba karangiye. Intangangabo rero zo ziba zakomeje zikoga, izisigaye rero zirapfa cyangwa se zihinduka, navuga ngo ni nk'imyanda umubiri ugomba kwikiza, nk'uko nabivuze, kwikiza mu byuya, kwikiza mu bintu byose, uko nyine umubiri usanzwe wikiza imyanda. Vitamine B12 bimeze gute? Vitamine B12 ubundi igira akamaro cyane ku mugabo, igira akamaro ku mugabo n'umugore, ariko iri mu masohoro igira akamaro ko gutunga intangangabo ziba zirimo. Ni ukuvuga ngo mu masohoro koko habamo vitamine B12, ariko si yo gusa, habamo n'izindi, ni uko gusa ariyo yiganjemo, ariko habamo n'izindi ntungamubiri zigatunga za ntangangabo ziri mu masohoro kugira ngo zikomeze kugira ubuzima bwiza, zikomeze kubasha kugenda neza, kandi zikomeze no kugira umurage muzima. Umurage ntiwangirike, DNA, ADN, umurage ntiwangirike. Icyo vitamine B12 imaze no ku mugore ni ukugira ngo nyine nawe akomeze kugira ubuzima bwiza bw'imyororokere, ashobora kubyara abana bazima, nawe umurage we ntiwangirike kugira ngo atazabyara abana bafite ibibazo. You know, uyu muntu rero afite vitamine B12 nkeya ku mugabo, of course bihita bigira bizana ibibazo kuri za ntangangabo kubera yuko ziba zitagiye kibasha kubaho neza cyangwa se gukura neza no kugira uwo murage muzima, ariko no ku mugore ugasanga nawe intangangore ze ntizizagira uwo murage muzima, ariko hakabaho ikintu cyo kumva unaniwe, cyo kumva ukunda kwibagirwa n'ibindi bitandukanye. Vitamine B12 rero haba ku mugabo haba no ku mugore iva mu biryo bitandukanye turya, akenshi ikava ku ntungamubiri dukura ku biryo bikomoka ku matungo, amagi, amata, amafi, inkoko n'ibindi bitandukanye. Niyo mpamvu abantu baba vegetarians cyangwa se vegans baba bafite ibibazo byo kuba bagira vitamine B12 nkeya mu mubiri, bityo kwa muganga bakaba bashobora kubabwira bati mufate food supplements za vitamine B12. Ni ukuvuga ngo bya binini ushobora kugura mu mafarumasi birimo iyo vitamine B12. Okay? Ariko kugira ngo ugire deficiency cyangwa se ugire vitamine B12 nkeya mu mubiri ukiri munsi y'imyaka 50, ubundi ntibikunda kubaho, kuko niyo waba utarya ibyo biryo bikomoka ku matungo, akenshi vitamine B12 uyikura no mu bindi biryo iba yarashyizwemo mbere, cyane cyane bavuga nk'ibyo dufata mu gitondo, niba ukunda gufata cornflakes cyangwa se ibindi bintu bijyanye n'ibyo ngibyo, akenshi biba byarakozwe bishyizwemo vitamine B12. Hari igihe biba byanditseho cyangwa se bataraniriwe babyandikaho, si byo. Vitamine B12 rero iva mu byo kurya turya, ntabwo abakobwa bayikura mu masohoro. Umukobwa aramutse ayikura mu masohoro cyangwa se umugore aramutse ayikura mu masohoro, yazabyibuha agasandara igihe ahora akora imibonano mpuzabitsina kuko afite umugabo bahora babana. Wowe ntubyumva? Ni ibyo ngibyo rero, nuko kuri vitamine B12.